Hello guys, mumeze gute? Nizere ko muri kugira ibihe byiza aho muherereye hose. Nanjye meze neza, ndashima Imana cyane. Uyu munsi rero ndagira ngo basore basore, hari umwe muri mwe wanyandikiye ambaza ati ese umukobwa umunyakuri, umukobwa na tekereza yuko mu byukuri ndi kumwe nawe ijana ku ijana yaba ameze gute. Uyu munsi rero ndaguhereza ibimenyetso 15 utasanga ahandi bizakwereka yuko umukobwa mu byukuri yarangije kukwihebera. Ntugende rero utarebye ibi bintu 15 umpera y'iyi video, ndaza kuguha ikitonderwa ugomba kwitondera cyane, kuko nubwo abikugaragariza ariko hari ikintu kitonderwa ugomba shiraho amaso n'umutima kugira ngo umenye mu byukuri yuko uyu mukobwa yarangije kwihebera. Uzasanga uyu mukobwa akwitwararikaho uburyo butandukanye n'uburyo ashaka kuba abana n'inshuti cyangwa se abavandimwe, abantu ushaka kuba wowe musore uzi. Uzasanga mu byukuri uri exception. So uyu mukobwa rero ikimenyetso cya mbere nuko azitwararika uburyo butandukanye uko yitwararika ku bandi bantu, ariko kuri wowe ukabona yuko hari akantu kari kurengaho mu byukuri kagutandukanya n'abandi bantu. Uzasanga uyu mukobwa guhereza umwanya uhagije cyane ugereranyije n'uwo ahereza inshuti ze. Ashobora kuba yari afite inshuti zitandukanye uyu munsi kuko waje mu buzima bwe, urabona ko ibintu byahindutse. Akenshi arashaka kugira ngo agume iruhande rwawe, agume asa nkaho you know akwigaho umunsi ku wundi. Iki rero ni ikimenyetso kiza cyane kikwereka yuko mu byukuri uyu mukobwa yarangije kukwihebera, kuko kuba aretse inkoramutima ze, inshuti ze magara ashobora kuba yagendanye nazo, ariko kuri ubu ngubu ukabona yuko ashaka kugira ngo aspendinge umwanya uhagije cyane hamwe nawe, nuko ashaka kugira ngo akumenye umunsi ku wundi. Uzasanga uyu mukobwa umuzi imbere n'inyuma. Ibi bishaka kuvuga iki? Uyu mukobwa uramuzi ntaho akwihisha muri makeye, uramuzi kaliteze zose. Uzasanga uzi niki kimubangamira, niki se gishobora kuba kimushimisha. Uyu mukobwa uzabona tideranja, you know, rimwe na rimwe iyo wamaje kumenyera umuntu usanga mu byukuri ushaka kugira ngo akwakire ukumeze. Yavuze yuko udakwiye kwiyitaho cyangwa se kwikoraho, byo ni ngombwa cyane kuko bituma attraction yiyongera umunsi ku wundi. Ariko rimwe na rimwe kugira ngo akwereke yuko mu byukuri yarangije kukwihebera ameze neza, ya uzasanga rimwe na rimwe ibyo ngibyo atabiha umwanya cyane, akaza mugasangira ukamusanga mu nzu mu kicara yambaye pinjama. Ya mu byukuri ntacyo bimutwaye kuko yarangije kwisanzura kuri wowe kandi yarangije kukwihebera. Ikindi kimenyetso mu byukuri kikwereka yuko yarangije kukwihebera we wese, nuko mumaranye igihe kinini cyane mukundana. Urukundo rushingiye ku kwezi kumwe cyangwa se ku mezi abiri mu byukuri nakugira yuko rudafite imbaraga nyinshi cyane nk'umuntu umaze umwaka cyangwa se imyaka ibiri akundana na mugenzi we. So kuri we rero kuba yagumye mu rukundo ukabona yuko ahatirije agumyemo imyaka ibiri cyangwa itatu cyangwa se you know igihe runaka kirekire cyane, icyo nikikwereka yuko yarangije gufata umwanzuro yuko agukunda byukuri. So rero numubona yagumye mu rukundo mu byukuri ujye umenya uti ari kihishe inyuma kandi uyu muntu mu byukuri arankunda. Uzasanga akubwira ibintu bye byose, nta kintu na kimwe mu byukuri agira ibanga, kuko yumva uwo abyira mu byukuri ari umuntu umubikira ibanga, umuntu umugira inama. Yakubwiye rero amabanga ye cyangwa se ibintu ashobora kuba atasangiza na buri muntu wese, ariko wakabigusangiza, icyo ni ikintu cyiza kikwereka yuko umukobwa yarangije mu byukuri gufata umwanzuro uko ejo cyangwa ejo bundi ibintu bishobora kugenda neza. Uzasanga uyu mukobwa agutumira mu birori bitandukanye, ashobora kuba yagize anniversaire, ashobora kuba se ari Noel kuri iwabo cyangwa se ari umwaka mushya. Uzasanga uyu mukobwa ashaka kugira ngo uparticipe, kuba wakwigaragaza muri ibyo birori. So, iki rero ni ikintu cyiza cyane kikwereka yuko hari itara mu byukuri ashaka kugira ngo umurike mu
bagenzi be cyangwa se ugaragaze mu bavandimwe be mu byukuri umubere nk'urumuri aho aciye hose. So kuba ajyana nawe cyangwa se aguhamagara nuko ari message ashaka kugira ngo akwereke. So yagutumiye rero mu birori mu byukuri icyo ni kimenyetso kiza cyane kikwereka yuko agufitiyeho gahunda mu buzima bwe kuko arifuza kugira ngo akwereke uko muzamwe muri mwembi nko mu bihe bizaza kuko akenshi washatse ushaka kugira ngo ujyane n'umutware wawe ahantu ahatandukanye. So kuba rero ari kubiguteguza muri ubwo buryo agutumira mu bintu bitandukanye nuko mu byukuri hari gahunda afite kuri wowe. Uzasanga uyu mukobwa adahwema guhora akugisha inama kuri buri kintu cyose gishobora kuba kiri gutambuka mu buzima bwe. Ikuba rero akugisha inama mu byukuri nuko abashaka kugira ngo amenye niki nawe utekereza kuri icyo kintu yakuzaniye. Ntashaka kugira ngo yihererane ibintu bye ku giti cye, ahubwo arashaka kugira ngo mu byukuri musaranganye igitekerezo yaguhaye ndetse n'icyawe uzanye mu byukuri byunganirane kugira ngo bigire icyo bizana muri uwo mubano wanyu cyangwa se bimufasha mu bintu ashaka kugira ngo agereho. So nubona rero akuganya akugisha inama mu byukuri uzabyakire neza kandi bikubere ikimenyetso cyiza kikwereka yuko mu byukuri yarangije kunyurwa. Uzasanga uyu mukobwa mu byukuri ari very proud yuko yabwira abantu batandukanye yuko ari mu rukundo nawe. N'abakobwa bangahe mu byukuri ushaka kuba warakundanye nabo ubona yuko bahagarara bakavuga ati nkundana na kanaka? Abenshi iyo binjiye mu rukundo nta gahunda bafite kugira ngo bazabone izo mbaraga zo kugira ngo babyire inshuti cyangwa se abavandimwe ati ndi mu rukundo na kanaka, na kanaka biragorana. Iyo rero wabonye yuko hari amakuru ari kuva iruhande abantu bakubwira ati ntago narinzi yuko ukundana na kanaka na kanaka, icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikugaragariza yuko umukobwa yatangiye kubihamya ndetse no kubivuga muri rusange yuko mu byukuri muri mu rukundo. Uzasanga uyu mukobwa mu byukuri akubaza ati ese ufite abavandimwe cyangwa se inshuti zawe ziri hafi ko nifuza kugira ngo nge tubonane cyangwa se nge kubasura nsure mama wawe nsure papa wawe. So muri we mu magambo ye uzasanga mu byukuri afite amashyushyu cyangwa se yifuza kugira ngo abone abo muvukana cyangwa se inshuti zawe za hafi. Ibi nta kindi abikorera no kugira ngo arebe aho ukomoka, arebe inshuti ugendana nazo, yumve yuko nawe yakwakirwa muri famiye cyangwa se muri iyo groupe y'abantu mushaka kuba mugendana nawe. So rero ni wumva atangiye kukubaza abantu biwanyu yifuza kugira ngo abasange, ya icyo ni ikimenyetso cyiza cyane. Ikindi ahangaha uzasanga nawe yifuza yuko ujya guhura n'abantu biwabo. Guys, nubona umukobwa akubwiye ati ndifuza yuko ujya kureba mama cyangwa se ndifuza yuko uzahura na sister, ndifuza yuko uhura ya na musaza wanjye, icyo ni kimenyetso cyiza cyane yakwemere kugira ngo ujye guhura n'abavandimwe be. Mu byukuri nuko abashaka kugira ngo wakirwe nawe mu muryango, mu byukuri barebe yuko hari umuntu yarangije gutoranya kandi umufitiye akamaro. Uzasanga uyu mukobwa akuzi neza mu byukuri, azi ibintu ukunda cyangwa se ibintu wanga, azi nk'amadate ari très important cyane mu buzima bwawe, azi akazi ukoreraho, azi amazina y'ababyeyi bawe mushobora kuba mwaraganiriye kumbi uti mama yitwa kanaka cyangwa se papa yitwa kanaka. Ikintu cyose azi yuko kiri ingirakamaro cyane mu buzima bwawe uzasanga uyu mukobwa akize, sibyo? Icyo ni kikwereka yuko mu byukuri iyo umuganiriza apenga attention cyane kuri detail ku yindi. So, iyo umukobwa rero ari mu rukundo ari gukundana nawe, icyo kintu cya mbere yitaho ukunda ikibara ryawe nirihe, wishimira date de naissance ihagaze gute. Basore mbahaye ikizami mu byukuri genda ubaze umukobwa mushaka kuba mukundana uti ese navutse ryari, ese mfite abavandimwe bangahe, you know, mubaze ibintu byose uba uzi neza yuko wamubwiye nko mu ntangiriro mukimenyana uti niki ni bihe birya nshobora kuba nkunda, you know, kugira ngo urebe uburyo uwo mukobwa aragusubiza ibyo bisubizo. Ndabizi yuko muri ahavana ikintu cyiza cyangwa se ikintu kigufungura amaso kikwereka uti ese mpagaze gute muri uru rukundo. Uzasanga uyu mukobwa mu byukuri bitamuteye ipfunwe cyangwa se kuba
bimubangamiye kukubwira yuko agukunda sibyo n'abakobwa benshi cyane sinzi niba ari no mu muco wacu nyarwanda cyangwa se w'i Burundi cyangwa se abanyafrika kugira ngo umukobwa mu byukuri mukundane igihe runaka azatinyike kukubwira ati I love you cyangwa se ndagukunda ndumva benshi bibagora cyane kubivuga kuko babateze kugira ngo abasore abari bo babivuga uyu mukobwa rero uzasanga mu byukuri niba afite gahunda kandi yararangije mu byukuri kukwihebera uzasanga akubwira ijambo ati ndagukunda cyangwa se abikwereke no mu bikorwa you know ubone yuko kuba atanabivuga ijambo ndagukunda cyane ariko riraza rimwe na rimwe ariko arabikwereka mu bikorwa akwereka ibintu byinshi bitandukanye bikwereka yuko akwitayeho kandi agukunze icyo rero ni ikimenyetso cyiza cyane kizakwereka yuko ya mukobwa yarangije kukwihebera ikindi ahangaha uzasanga uyu mukobwa azi kuganira neza sibyo arabizi kuganira neza arakunyura cyane ni wa mukobwa abazi ati iki kiganiro cyanjye nzaho kiratangirira ndetse nzi aho kiraza guherera sibyo si bya bindi byo kuvuga musuri kuvuga ariko arabiza uburyo agomba kukuganiriza kandi no kugufata neza kandi akaba yirinda ikintu cyari cyo cyose cyatuma mu byukuri hatabaho ubwumvikane hagati yanyu mwembi hashaka kubaho akantu kagatotse sibyo hari igihe ntago bibura mu bantu bose pawana na mugenzi we atageze icyo akora kibi cyangwa se kimukomeretsa ariko iyo uyu mukobwa yarangije gufata umwanzuro wo kugukunda azi neza uburyo akwegera ndetse n'uburyo ashobora gukemura icyo kibazo so uyu rero niba umufite mu by'ukuri uramenye ntuzapime no kugira ngo umurekure ikindi kimenyetso ahangaha ni iki guys niba ushaka kugira ngo umenye yuko umukobwa yarangije kukwiheberaho mwitegereze mu maso sibyo reba uburyo ahagaze imbere yawe nusanga ahagaze face to face sibyo ugasanga amaguru ye arimo arakutumbera cyangwa se arimo donc ahagaze iruhande rwawe amaguru ye asa nkaho ari kukureba sibyo ntago arebye iruhande like this uko uyu mukobwa ibintu bitamurimo akenshi yakuganiriza usanga amaguru ye ameza atya ariko iyo mu byukuri akwiyumvamo usanga amaguru ye asa nkaho akureba aho ibirenge byawe biri pay attention cyane kuko ni kimwe mu bintu umubiri wacu ugaragaza cyane burya niyo tutavuga uburyo twigaragaza kenshi uhitumenya mude y'umuntu arimo urugero niba ndakaye ushaka kundeba mu maso ukamenya uti uyu muntu ararakaye niba ndi excited cyane uraza kureba uti koko ari excited sibyo rero ibirenge by'umukobwa cyane uzarebe nk'ikirenge cy'iburyo sectu cyo nicyo gikora cyane uti kirebye hehe iyo muri kuganira siritu no ku munsi wa mbere cyangwa se ukitangira no kumenyana n'umukobwa reba uburyo ahagaze imbere yawe ese ari gupenga attention iyo uri kumuganiriza ese amaso yari kuri wowe ese asa nkaho yifunguye so iyo yifunguye ukabona ko ari aleze amaguru ye ntago asa nkaho ari kureba hirya icyo ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka yuko yarangije kuguha karibu cyane mu buzima bwe ikintu hano cya nyuma ni ikihe uzasanga uyu mukobwa tujuru iyo muganira akoresha ijambo tuza cyangwa se nitu so, iri ni ijambo navuga yuko uzasanga kenshi rigaruka mu kanwa ke sibyo reka mbisobanure neza ntange n'ingero zifatika urugero hano yakubwira ati niba ubyibuka dufite gahunda yo kujya kureba abantu runaka mu cyumweru gitaha urumva yuko mu jambo ntago yishyizemo avuga ati ngiyewe cyangwa se wowe ubwawe ahubwo arabikombi nakakoresha ayo majambo abiri mu nteruro ye so, iyo nteruro rero ikubwira byinshi cyane iyo uganira n'umukobwa so ni byiza rero gutega amatwi kugira ngo wumve uburyo aganira fraze ye ibihagaze gute ese wiyumvamo muri fraze ye cyangwa se wumva avuga wowe musore ku giti cyawe n'uriya mukobwa ku giti cyangwa se avuga mwembi abashyize hamwe ikintu kikwereka yuko ejo cyangwa ejo bundi muzaba muri umuntu umwe so icyo rero ni ikindi kimenyetso cyiza cyane
So niba wagumye kureba iyi video nkuko nabitangiye mbivuga navuze nti hari ikintu witondera cyane muri ibimenyetso byose ngo haye urumva ko ari ibimenyetso byiza cyane mu byukuri ushobora kuba kano kanya uri excited cyane uvuga uti wow ibintu byose uyu mukobwa wanjye arabyujuje dore rero ikintu ushaka kugira ngo ukore ese uyu mukobwa yaba agaragaza ibi bimenyetso une fois cyangwa deux fois ikintu ugomba kwitondera cyane nuko ibimenyetso bigomba kuba bigaragara kenshi gashoboka ntabwo ari ikintu gusa uzabona ngo uyu mukobwa yambajije ati mama yitwa nde uyu mukobwa ya nabonye ari gukoresha ijambo nitujya cyangwa se nibindi uyu mukobwa nabonye hari ikintu yakoze mu byukuri yanyitayeho cyane so ibi ni ibimenyetso byiza ari kugomba gufatira igihe kugira ngo ubone yuko bigenda byirepeta kuko ntago biza gusa inshuro imwe ubibona kenshi muri behaviors ze cyangwa se uburyo yigaragaza kuri wowe aha ni uzavuga uti mu byukuri uwe uyu mukobwa yarangije kunyihebera cyane ikindi kintu ibi bintu byose navuze mu byukuri niba wabibonye ku mukobwa wawe ukabishyira nko ku munzani cyangwa se ku ijana ukabona nibura bigeze kuri 80% menya yuko umukobwa yarangije gufata umwanzuro kera yuko agukunda byukuri ariko numana ukajya kuri 30 cyangwa se 20 cyangwa 10 mu byukuri umukobwa ntago yari yitegura neza kuba yavuga ati nakwihebeye ashobora kuba kikwigaho cyangwa se agishaka kugira ngo akumenye kugira ngo urukundo rwanyu rujye ku rundi rwego ariko niba yagaragarije 80% nuko mu byukuri umukobwa yarangije gufata umwanzuro waba se wabonye ibintu muri iyi video bigaragaza umukobwa mushobora kuba mukundana aho hasi muri comments nakwishimira cyane kubona yuko hari bimwe mu bimenyetso wamubonyeho ikindi niba hari ikindi kibazo cyangwa se ikindi kintu ushaka kugira ngo nganireho wansigira comment aho ngaho nkuko nafashe iki kibazo cy'umwe mu bantu badukurikirana kari cyo na gerageje gusubiza kanzi neza ko kiraza gufasha abandi nawe ugire icyo unsigira aho ngaho kugira ngo nze kugira nzagutoranya comment imwe nayo ngire icyo mbivugaho muri video y'ubutaha naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose cha cha bye bye.